Asubirwaho, official 100%, Rayon Sport imaze gusinyisha rutahizamu Mico Justin, imyaka 2 muri ekipe ya Rayon Sport. Mico Justin. Bidasubirwaho. Wari ushoje amasezerano muri muri Polisi. Ekipe ya Polisi. Nomero 10 yambarwaga nane muri Rayon? Nomero 10 nindo yambaraga muri Rayon Sport? Namba 10, nimero 10. Niyo yambara muri Polisi, ubwo niyo agomba gukomezanya. Nindo yambaraga, Faustin? Kanze nibuke neza. Muri Rayon Sport, breaking news: Mico Justin, miliyoni 8 ku myaka 2, ni umukinnyi wa ekipe ya Rayon Sport. Iyi signing urayemera, Kazuba? Mu bantu bavugwaga ko atavugwaga. Nimero 10 yari iya Sidibe, yari iya Sidibe, nta muntu. Sidibe? Kuva yagenda yari iteretse aho ngaho. Ah, yariteretseho. Ubwo biroroshye. Ubwo nanjye kuvuga ngo bazayaka nde? Biroroshye ko ayihasanze nta muntu uyambara. Wari uvuze uti? Miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda, umushahara w'ibihumbi Ciza Hussein ngo yari magana yarayitwaye. atanu Ciza y'amafaranga Hussein y'u yahise Rwanda. ayikaba. Ntabwo ayikwiriye ariko. Hussein se ahubwo azahaguma? No kuba rero ngo nawe kumanuka bwimo, bamwita Nibizi Ramazan. Ubanza hari umuntu wabyanditseho kuri channel. Nibizi Ramazan. Benshi kuri channel bamwandika. Yitwa Ubanza Nibizi Rubavu. Ramazani, yakinaga muri Etincelles. APR Football Club yagombaga kumutwara. Akaza na Irishad. Akazana na Irishad, ariko APR isanga urutonde rwuzuye. Basigaje umwanya w'umukinnyi umwe w'umupro. Abana bo ku Magengo hari ubashidikanyaho? Kiyovu Sport Ntabwo. bari bamuryamiye amajanja. Bugesera, ubaze umuntu bita Samu Karenzi. Nabo baramushaka. Bahamagaraga ubutitsa. Ariko Kiyovu si we bakubwiraga ejo? Igitondo ni ejo Kiyovu Sport. Ejo bamukubaza. Aba nibo Masudi Juma rero acubuwa naba kubita imyitozo Donc yisanzwe. Ikintu aje gukora ni ugusinya. Ariko nibatacunga hahandi neza bakobagurika. bashobora kurya agapapo ya Isigare. Oya. Ayo makuru ndayatanze, abariyo mubimenye. Kandi aje muri Kandi Kayisire uvuga ko yagezeyo. Kayisire amuhaye kontranga kuyisinya, yayimanukanye i Kigali ngo asinyire ku biro bya Rayon Sport, bamuhe cash. Ntabwo ashaka amafaranga yo kuvuga. Urumva Kayisire amubwiye ngo asinye. Oya, ubwo ifaranga rirahari. Noneho ngo bamuheshe, ngo bazamwohereze sheke. Ntureba ko abantu bakubwira ngo Reka, ngo abakinnyi reka. ngo barabuze. Masudi Juma bijyaniranye. Niyo mpamvu uriya nifuza ko azatoza Etincelles. Avugana na Etincelles, barumvikana. Ariko aza gusanga Etincelles ubushobozi ifite, ni ikipe ishobora kumwicira izina nyuma yo gutandukana na ekipe ya Bukavu Dawa. Masudi Juma ababwira ko azabasubiza. Rayon Sport yari imaze icyumweru bamunegosiye, ariko umwe mu bantu babafashije, Kazu, abantu bagiye gutangara. Wari uzi ko umuntu uzanye Masudi Juma muri Rayon Sport, byitwa ko ari komite ya Rayon Sport, ariko ni Gacinya Chance Denis. Ari mu ifaranga, arimo kuyora ifaranga. Gacinya Aho Chance azagarukira Denis. kuyobora Rayon. Furu mukoko ubwino ijana ku Ni inshuti ijana. ye magara. Nari nzi ko Gacinya Gacinya n'abaperezida nibo baje kugira inama komite ya Rayon Sport. Barababwira ngo uyu mutoza twasangiye akabisi n'agahiye, ni umutoza abakinnyi ba Gacinya Rayon Sport n'abiswa. baburara. Gacinya yajyaga avuga ati twajyaga turara ijoro, ibyo navuganye nawe akabihindura. Gacinya Azi ko bagira agoranye, inama. agoranye. Urumva, urabona umuvandimwe twari turi kumwe ejo. Ejo. Nanze kubivuga kubera Ariko ko icyiza yarahari. cye Ariko nawe yakanyoroshagamo. Nawe Niba warabyumvaga ngo yakanyoroshaga- Masudi araje. Masudi Narabyumvaga. Uvuga ngo- Uwagashyizemo ninde? Ni umuntu wo hafi cyane Ndani nyine. ndani hafi Aho abo ngaho muri Rayon abo Sport. babiri Ejo. abo babiri bose Komando araza. abari Ari aho. hafi. Ni ukuvuga ngo nibo bumvishije no komite ko ugomba kuzana Ya Masudi. match ya mbere nari nibagiwe. Ape Kuri Rayon Sport, mbere yuko Anta atujyana ku yindi ku muri Rayon, Kazungu, nuko ubwo tunakangura abandi bakire bo muri Rayon. Nimba Gacinya abantu mbonye bavuga ngo yubahwe, bishimiye ko ahari, ufite amafaranga agomba kwishimira ko ikipe imeze neza. Oya, noneho N'abandi haje umutoza bakanguke. twemera ko abafana bamwemera. Aha, Abafana barayishimira. bamushakira abakinnyi rero. Uretse ba bandi banyuriye bagapfobya ngo urabona ngo yatwaye ibikombe ngo kubera komite nziza, izindi komite ko byazinaniye. Kubera izi nama, Kazu, za Gacinya, byatumye nijoro mvugana n'umwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sport utari buvuge amazina yiwe, ambwira ko Rayon Sport na Skol bategereje Skol, na n'ubu amaso yaheze mu kirere. Ahubwo ambwira ko umuntu bita Prosper Trump yemeye kuba icyo bita umushandiko. Ah, abakire bagarutse rero. Oya, yambwiye Prosper wenyine. Barimo Undi baraza. ni None se Gacinya. Prosper? Baraza Gacinya basenya yatanze ibirenge. inama. Icyambere cyoroshye. Prosper azanye umushandiko. Byavuzwe ko Prosper yanze. Ni nayo mpamvu Rayon Sport Byabaye igira ibanga atanga cash. rikomeye ko Kazu Prosper ngo yavuze adeni ngo yavuze ko adashaka ko avugwa, ariko amakuru twarayamenye ko Prosper yatanze amafaranga cyane yamuhire Kevin. Prosper ni nawe watumye nyine Muhire Kevin yari yanze. Ubwo Niwe byanashoboka wamuhamagaye. ko yamugumisha ahangaha. Birashoboka ko oya, ni nawe ugomba kubaha amafaranga, niwe watanze ya Ruvumbu. Ni ukuvuga ngo abo bakinnyi babiri n'uyu munsi dushatse twavuga ngo ko Muhire Kevin agomba kongera amasezerano, Ruvumbu agomba kuyongera. Dushatse twavuga ngo abo bakinnyi Prosper nagumane nabo. Mico Akemura ahawe ibibazo. cash. Ubu Rayon Sport ni cash kazo. Nta bya bindi byo kuvuga Nta deni. ngo tuzayaguha ejo. Reka da. Turaguha sheki ngo izaza Ejo birurwanye n'umuntu bita Prosper Trump, arimo niba ari ukubaguriza, niba turi bubyite iki, ariko Rayon Sport Icya mbere ni uko umukinnyi yabahaye asinya. amafaranga. Nta deni. Gacinya ubu yabaye umuntu wo hafi urimo uragira inama.